Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mwese dukomeje kugenda tubara mu makuru n'ibiganiro bya Sports and TV mbayikaze mu kiganiro cy'imikino cyano na ndetse no makuru agezweho by'umwihariko muri ekipe ya Peri Football Club ni byinshi bikomeje kugenda bihavugwa ndetse n'amakuru menshi atandukanye akomeje kugenda avugwa muri ekipe ya Peri Football Club nyuma yuko kuri iki cyumweru cyangwa se kuri uyu wa mbere nibwo Nshuti Innocent yagurutse mu Rwanda yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ekipe ya Knoxville akaba ari ekipe agiye gukinamo mu kiciro cya kabiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba ari igikorwa ekipe ya Peri Football Club yakoze kugira ngo ino ekipe n'ubundi ikomeze ikore ibikorwa byo gusezerera abakinnyi bayo bakoze neza ndetse n'abakinnyi bayo muri rusange bagiye mu buryo bwemewe n'amategeko batagiye mu bujura cyangwa se mu buryo bw'ubusambo birumvikana gusa iki si cyo kintu nyamukuru n'umwuka mubi uri hagati yabakinnyi n'abatoza byagaragaye rwose ku munsi wo ku cyumweru rwo hasezerwagaho Nshuti Innocent ibyo byose ndaza kukubwira impamvu nje kukubwira ibi byose birimo uwa mwuka mubi hagati y'abatoza n'abakinnyi ese ninde byibura uri gukora ibishoboka byose kugira ngo abakinnyi bagumane umwuka mwiza yaba mu bakinnyi ba ekipe ya Peri Football Club ibyo byose ndaza kubikubwira ndetse turaza no kumenya ese abakinnyi bari gukina kubera iki ese bari gukinira umutoza cyangwa bari gukinira ubuyobozi ndetse urahita numva neza impamvu Thierry Frogeur nta impamvu nimwe murengera afite gukomezanya na ekipe ya APR Football Club muri rusange ibyo byose tugiye kubigarukaho ndetse tugiye no kurebera hamwe byinshi bitandukanye ubwo birumvikana ni muri ekipe ya APR Football Club ibirimo birahavugwa ndetse na byinshi bitandukanye mbayikaze rero mbifuriza no gukomeza kugubwa neza ndetse no gukora subscribe ku bantu mutarayikora kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi ntugacikwe na updates ndetse n'andi makuru menshi atandukanye abakomeje kugenda avugwa muri championnat y'u Rwanda ndetse na ekipe ya APR Football Club muri rusange mbayikaze nago twe tuza guhita dutinda munyemerere duhita twegekeza mu makuru yacu ku buryo uburamboye ku munsi wo ku cyumweru nibwo hakinwaga umukino n'ubundi nabigarutse no umukino wa 20 umunsi 21 wa championnat cy'icyo cya mbere hano mu Rwanda APR yanganyije na ekipe ya Bugesera Football Club cyose cyo cyari inyamukuru ko byo twabigarutseho ahubwo habaye isezerwaho rya Nshuti Innocent wasezeweho n'ubuyobozi bw'ekipe ya APR ndetse n'abakinnyi muri rusange uyu mukinnyi akaba yerekeje gukina mu kiciro cya kabiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu video yagiye acicikana ku mboga nkoranyambaga agaruka kubijyanye n'isezera rye abagiye babibona bose barabibonye ariko icyabayebo ni kimwe cyonyine ni ukutiyumvamo abakinnyi kwa ekipe mu bakinnyi ba ekipe ya Peri kutumvamo umutoza wabo Thierry Frogeur yewe n'uyu mutoza yaba Frogeur ndetse no by'umwihariko umwongereza we Karim Kuda amakuru ahari nuko abakinnyi ntago bamwisanzuraho bisanzwe nkuko umunda abakinnyi bamwe na bamwe bakorera abatoza babo ntago ariko bimeze muri ekipe ya Peri umutoza Thierry Frogeur no mwongereza we muri make ikintu nakubwira ndetse n'ikintu navuga eba bateje ikibazo sugwango bateje ikibazo ubuyobozi bw'ekipe ya APR no ahubwo abakinnyi bafite abatoza babana nabo ntibabiyumvamo habe na gato abantu mubyumve abakinnyi ntibabiyumvamo habe na gato ndetse n'ikimenyimenyi no muri video gusezerana Nshuti Innocent uwitwa Karim Kuda yari yitsimbye ahantu tamenya ngo ni muziye zone gusa no muri video ntagaragara yamo bagiye gusezerana Nshuti nabo yagaragaye ndetse n'umugabo bigaragara ko abafite isoni n'ikimwara gusezerana kuri Nshuti bigaragaza iki ni ibintu byerekana ekipe cyangwa se kuba APR Football Club ari ekipe nkuko byagiye bigarukwaho ni ekipe ikomeye ni ikigaragaza ko muri ekipe ya APR Football Club ni umuryango nkuko Nshuti Innocent yabivuze ndetse hari n'icyagaragaye ko ari umuco ekipe ya APR Football Club iri kwimeka ubuyobozi buri hafi y'abakinnyi barisanzuranaho ni ibintu biryoshye cyane no kubireba ariko wajya muri dressing room umwuka ntago bari mwiza cyane hagati y'abatoza bombi n'abakinnyi kuko narebye
abantu muze kujya ku mbuga nkoranyambaga za ekipe ya APR cyane cyane kuri Instagram umunaza kubona video bamusezera abakinnyi bose birunze ku ruhande ruriho team manager nta mukinnyi yigeze yirunda ku ruhande ruriho umutoza ndetse na Karim Kudus sinzi niba abantu babibonye n'umugabo wajya kitsimba inyuma y'abakinnyi abanaga abakinnyi bisanzuye kuri president bwo ni colonel Richard Karasira abakinnyi bisanzuye kuri team manager Richard captain Eric Ntazinda muri make umutoza Serif Roger abakinnyi sibo bazarota kontra irangira ndetse akarangizwa na ekipe ya APR Football Club ushobora kwibaza uti ese koko kuvuze ngo muri dressing room mwoka nto meze neza ugarurwa nande mbere bari abakinnyi batatu ariko wasigari babiri hari uwitwa Salomoni Benjamin akaza Sharaf Erdin Shibub Al Abdurrahman ndetse na captain Claude Niyomugabo Shibub kugeza kuno munota ni ugerageza guhuza abakinnyi birumvikana akabaganiriza cyane n'umukinnyi mukuru akabaganiriza akababwira icyo bagomba gukora akababwira n'abakinnyi bakuru n'abakinnyi bafite kubaka career zabo the same Benjamin yabikoraga akababwira ko ari abakinnyi njyango abantu babyibuka neza umunsi ekipe APR Football Club yagiye gukina mu Misiri na Pyramide Benjamin yabwiye Yunusu na Kerema Benjamin yarabibwiriye ati mwabana iki nicyo gihe cyanyu ngo mugaragaze icyo mushoboye Benjamin rega n'umukinnyi mukuru n'umukinnyi amaze kuba ati ngiye mfite profile nini ndi umukinnyi ikipe y'igihugu ya Cameroon hagati mwa petit mwe iki nicyo gihe cyanjye kugira ngo mugaragaze ibyo mushoboye nama so ikintu gihari rero Benjamin yaragiye ubu nshingano zisigaranye Shibub ndetse na Claude Niyomugabo nka captain binagaragara nibo bahuza aba bakinnyi ariko muri dressing room Serif Roger ni uganire n'abakinnyi usanga benshi bata mwiyumvamo na rimwe by'umwihariko ariko witwa Karim Kudus icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko abakinnyi ba ekipe ya APR n'ubundi amakuru hari avuga ko ibyo bari gukora baba yari ukuvuga ngo ni ba bakinnyi bakinira umutoza Serif Roger aba yaragiye kuko ntibamushaka nubwo badafite ububasha bwo kugira gute bwo kugira icyo babikora ngo bavuge ngo genda abakinnyi bari kubikorera ubuyobozi buyobowe na Lieutenant Colonel Richard Karasira bari gukora ibishoboka byose byibura kugira ngo babikorere ubuyobozi ubuyobozi bwatangiye projet yo kubaka ekipe ya APR ikomeye bari bafite gahunda kuzana abakinnyi b'abanyamahanga muri sezo ya mbere bakomeye baza gufasha abanyarwanda no kwinjira muri sisiteme neza ariko abakinnyi bari gukinira ubuyobozi ntago bari gukinira umutoza Thierry Christian Froger abantu babimenye n'abakuru bayamenye eba muri APR abakinnyi bahagararanye n'ubuyobozi gutya nabo bafashe inkoni abatoza nobone ni kwa kuruvuga ngo yatanga konsinye nziereza abashaka kugira ibyo bageraho baki career zabo ndetse banatwara ibikombe banakorera ubuyobozi ariko ikigaragara mu buyobozi bw'ekipe mu imbere mu bakinnyi ba ekipe APR Serif Roger na Karim Kudus ntago babiyumvamo so bo bari gukora nka ekipe bagakorera ubuyobozi bategereje kumva itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu bakumva neza ko ekipe ya APR yamaze kuba isozanya na Serif Roger n'umwungirizo we Karim Kudus wabaye ikibazo gikomeye cyane kuri ekipe ya APR iyi sezo yose birimo byatumye batakaza Benjamin dressing room izamo ibibazo kubera uyu mugabo gushwara na bada n'indi kumana gushwara n'abandi bakinnyi batandukanye so nibyo ngibyo gushwara na Bayanik muri ekipe ya APR muri make bo bari gukora nka ekipe agakorera ubuyobozi ariko abatoza bo ntago bishimiye na rimwe mabwiye ni mukomeza mugira ibihe byiza tuze gura amandi makuru ya chatatu turebera mu byinshi bitandukanye birumvikana ni byinshi ni updates zigenda ziza turazigarukaho.